Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 23 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni 2022 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe turi kumwe n'umutumirwa akaba ari we Jack Barack. Jack Barack mwamutumba mu musuzi bakunze ba radio umwe musuze abanyarwanda bose ndetse nabumva rurimi rw'ikinyarwanda haba mu karere cyangwa se n'ahandi hose ku isi. Murakoze bwana François na none kunyakira muri studio yanyu kandi ndabasuza n'abashimira ku buryo namwe mwitanga kugira ngo dushobore kuganira kuri ibibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari kandi ndashimira n'abari buze kudukurikira kuri intuza kuri chaîne yanyu kandi nkashimira n'abandi bose badushigikira muri démarche yo kugira ngo dushobore kuganira ku bibazo kandi no kuntu tushobora kureba kuntu ibibazo bishobora gukemurwa muri karere k'ibiyaga bigari. Murakoze bwana François ngusubije ijambo. Murakoze cyane. Nkuko bisanzwe iki kiganiro mwagiteguriwe nanjye François mbamba mfatanyije na equipe technique kubanga bw'ibyuma. Banyarwanda banyarwanda kazi uyu munsi ukaba tufite ingingo zigera kuri ebyiri ariko mu byukuri wabire ugasanga zose zifite aho zihuriye ni ingingo imwe niko twabyita turi buze kureba ku kibazo cy'imirwano yongeye kubura hagati ya M23 ariyo RDF mu byukuri yinjiye muri Congo muri etiketi ya M23 aho kuva kwa kane ninjoro hatangiye mu operation bavuga ko agamije kubohoza Bunagana nyuma y'igihe kirekire cyane igihugu cya Congo gisaba amahanga gisaba ONU gisaba Abanyamerika gisaba Abanyaburayi ngo bagire inama Kagame avane bari abahungu ba RDF yajyanye muri Congo mu byukuri Congo ikaba iregu Rwanda ko yatewe n'u Rwanda ariko ubwo tubivuga bikaba byabaye mu gihe Felix yari ari mu Bwongereza naho yahavugiye iki kibazo avuga ati twatewe n'u Rwanda kandi nibatavanamo abasirikare babo ikizabaho natwe ubwo biravuga ko tuzarwana intambara yeruye hagati y'u Rwanda na Congo nta kuntu tuzabigenza. Yakaba yaravuye mu Bwongereza yerekeza mu gihugu cya Ghana aho yagiye guhura n'uri ya perezida wa Ghana ya nawe akaba yaramubwiye ati mudufashe mutubwirire Kagame areka ibintu by'intambara turangize ikibazo mu buryo bwa diplomasi hatabanjije mu izo ntambara zishobora kugira ikiguzi kiremereye cyane ariko ikigaragara cyo ntacyo byatanze mu ijoro ryo kuwa kane akaba yaratangiye operasiyo bigaragara ko FARDC irimo kugerageza kongera kwisubiza ibice byose byafashwe na RDF yishushanya igenda muri etiketi ya M23 akaba ari imirwano ikomere ikomejemo mu karere k'imirwano hariya impande ya za Bunagana mwira misozi yose aho tuba tuvuga kiriya gice cya Rucuro tukaza kuri mu hafi ya za Rumangabo tukaza no mu bice byose bisa n'ibyegereye Ubugande aho hari imisozi imwe n'imwe FARDC yagiye yisubiza bigaragara ko aho amakuru tukadufite umunyamakuru tukadufite ari Bunagana yatubwiraga ko FARDC iraye mu birometero 10 uvuye mu mujyi wa Bunagana ku buryo abantu barimo bahunga ndetse n'abamwe mu basirikare bakuru harimo abarimo bambuka bigaragara ko bagiye gukomandingira urugamba hakuno mu gihugu cy'Ubugande ariko bigaragara ko ari uburyo bwo gutegura aho uburyo bahungamo bibaye ngo nk'uko bigaragara ko intambara irimo kuba nk'uko Felix yabivuze Congo nayo FARDC ifite umugambi wo kwisubiza Bunagana na biriya bice bindi bya Cyanzu byafashwe mu gihe cy'amezi anashize. None bwana Barack turabizi yuko ukurikira iki kibazo cy'intambara yadekarawe na Kagame kuri Congo kuko turabye kubwo yari mu nteko yavuze ati njyewe nzajya muri Congo nta n'umuntu nzabisabira
uburenganzira, ariko bikaba byarahindutse ukabona ko Felix rwose yakina na timu yiwe bakoze diplomasi yo mu rwego rwo hejuru kugira ngo basobanurire amahanga, kugeza ubwo muri UN beretswe amavideo kuva iriya ntambara yatangira. Bafite records z'ukuntu abasirikare bavaga inyuma y'ibirunga bikoreye yaba amasasu yaba ari izo mbunda binjira muri Congo, ku buryo mu mavideo berekanye bamwe na bamwe ushobora kubidentifia nk'abashefu babo, harimo benshi bagaragaramo bagiye bamenyekana, ku buryo Congo yerekanye ayo mavideo ikayerekana Macron nawe akaba nta kintu afite cyo kuvuga, ariko na Biden nawe akaba yarayibonye, ariko bigeze muri UN bose baravuga bati ntaho bahera badefanda Kagame avuga ngo siwe, nk'ibintu bidashoboka kubera ko aho tubona ko kuva ubwo bageragezaga gufata Bunagana ari igihugu gito cyafashije Congo, tutaribuze kuvugira hano icyo gihugu icyo ari cyo, kwerekana cyangwa kubafatira amashusho y'ibitambuka ku mipaka hagati y'umupaka w'u Rwanda, Congo na Uganda, ku buryo ari isegonda ku isegonda bafite ibyatambukaga byose, ku buryo Kagame kuvuga ko atari RDF yiwe byamugora cyane ko berekana bakiri n'inyuma y'ibirunga, izo movement abasirikare bose babaga barimo kuharunda bambuka ibirongo birebire binjira mu karere k'imirwano. None Baraka, ikibazo ko gikurikiranye cyane iki kibazo cy'intambara hagati ya FARDC yatangije ama operasiyo hashize ibyumweru bitari bikeya, nta ma operasiyo twumva, ariko abantu bakaba baragiye kumva mu ijoro ryo ku wa kane hatangiye imirwano ngo ikomeye cyane rwose, FARDC irimo iprogresa ku buryo burimo kugaragara, kandi tukaba dufite tuzi ko na Perezida Felix mu Bwongereza yavuze ati ubwo Kagame nimba adashaka ko twumvikana mu buryo bwa diplomasi, ubwo azadushumuriza cyangwa azadukurura mu mirwano, tuzarwana n'u Rwanda, nta yindi choice tuzaba dufite. Ibi mwabitubwiraho iki ko tuzi ko mukurikiranye iki kibazo cyo mu burengera mu burasirazuba bwa Congo kuva byatangira? Murakoze Bwana François. Urabona iki kibazo cyo muri kara karere kimaze igihe, kandi nyirabayazana turamuzi. N'impamvu ya biriya bibazo byose biri kubera muri kara karere irazwi, uko mbivuze n'uri kubitera arazwi. Congo yafashe initiative zo kugira ngo bashobore gukemura biriya bibazo mu nzira ya diplomasi, mu nzira y'ubwumvikane, ariko wabonye yuko u Rwanda ntabwo ari iyo nzira yashakaga. U Rwanda rwashakaga kunyura mu nzira y'ingufu kujya mu gihugu cya Congo bakoresheje imbunda n'amasasu, ariko nk'uko Bwana François uhora bivuga, buri umujenerali agira intambara ye ya nyuma. Nkahora na none mbisubiramo ko Paul Kagame nawe iriya ntambara ari gukina ari ikarita ye ya nyuma, kandi na Congo kaba yariyemeje yuko kiriya kibazo ugomba kugikemura. Rero urebye izo fakitori zose, Congo ifite raison yo kugira ngo ishobore gushyiraho ibikeneye byose kugira ngo ira ntambara yo muri kara karere FPR Inkotanyi yazanye surtout muri este ya Congo yuko DRC yayirangiza. Rero Perezida Felix Tshisekedi akaba yarafashe ibyemezo ko agomba kuyirangiza, kandi akaba yaradefinishije mission ye
yo kuri ubu butegetsi ariho ubungubu yuko ari priorité ye yo kugira ngo arangize ira conflit yo muri est ya Congo. Nta kintu kitakozwe, nta kintu kitari gukomeza gukorwa muri sens ya diplomatie no muri sens ya défense ya territoire ya Congo. Nkuko bivuze Bwana François, nubwo bitari kwerekana batari kubyerekana mu makuru cyangwa se kuzindi za media, ibintu ntibyoroshye hariya Bunagana, ntabwo byoroshye hariya muri kara karere, kandi umenye ko arme ya DRC iri kugenda yiyamiliora kandi igira force ikeneye kugira ngo ishobore kuvana abasirikare b'u Rwanda bari kuza kurwanira kuri territoire ya Congo. Wabivuze nanone yuko Perezida Félix Tshisekedi ari mu mahanga ari kuganira n'abandi bategetsi b'ibihugu bishobora kuba bifite relation nziza n'u Rwanda kugira ngo bumvishe yuko Congo imaze kurambirwa ziriya za attack za armée rwandaise kuri territoire yayo. Kandi nk'uko tubizi nta kindi kintu Paul Kagame ashaka muri Congo, icyo ashaka n'amabuye y'agaciro, kandi Congo nayo ishobora guha ayo mabuye y'agaciro abayishaka. Ikiri gupreokipa Perezida Félix Tshisekedi ni ko bashobora kumvikana kuri kiriya kibazo cy'ariya mabuye y'agaciro hariya muri kara karere n'ukuntu ibihugu byombi bishobora kubaho bikagira relationship bitabanjije kunyura bikagira relationship nziza bitabanje kunyura mu mirwano. Ariko nk'uko tubizi Bwana François Paul Kagame nta kindi kintu azi gukora, hazi no gusaba we muryango w'inzu y'abandi asanga ufunze akawubomora. Ubwo rero muri iyo demarshe ze, muri izo za demarshe ze zo kwitwara gutyo nk'umubandi cyangwa se nk'umujura, Kongo yamuhaye igihe gihagije kugira ngo yisubireho kugira ngo abyumve yuko igihe cyose kigira infa, ko igihe cyose kigira igihe wicara ukaganira ukavuga n'abandi ufitanye nabo ibibazo kugira ngo urebe ukuntu ushobora kubikemura. Iyo byananiranye rero nawe Bwana François urumva ukuntu bigenda, ufite ingufu niwe uzikoresha kandi ni nawe ugeraho agatanga ibitekerezo bye ukuntu abyumva. Ari nkabona Congo aho igeze, abasirikare maze kugera, organization maze kugera, structures maze kuba gushirwaho, ndumva muri iki gihe cyangwa se en ce moment ici ntabwo u Rwanda rushobora kongera gukora muri Congo ibyo yakoraga mu myaka 15 ishize. Ikimbabaza ni uko abanyarwanda batari kubyumva cyangwa se badashaka kubyumva cyangwa se badashaka kubyemera, ariko uko ibintu bimeze Mubarak ntabwo ashobora kongera gukoresha Rwanda yari ngo aragiye ahubwo bagiye muri Congo kugira ngo nangiye kukubaza wagira ngo yamutekereza ibyo mutekereza uwo bita General Muganga yavuze ati twebwe tuzamukana Rwanda ya tukikurira ikiraka rwose tukigarukira ati izo ntambara ndazikeneye
aka kanya ayo magambo yakongera kuyasubiramo. Ndumva ubu ngubu biri muri domaine y'ibidashoboka. Nawe buriya turi kumushaka kugira ngo atubwire ko byagenze cyangwa se izo ndege avuga nimba zigikomeza gukora uko zakoraga mbere. Urumva iyo abantu bageze kuri bageze ubunagana bari kuri frontiere badashobora none kwinjiramo 30 km, ndumva urumva ko bari mu bibazo bikomeye cyane. No kuba Congo ibasigaho ngaho ibunagana no kubera le convention zibaho na le respect zose z'ibihugu frontalier ya Congo et kandi pour des raisons humanitaires yego akaza n'izindi za raisons politiques ariko ndakubwira bwana François iyo ibyo bintu byose Congo ibishyira ku ruhande ndakubwira ko ubu ingabo za DRC ziba zarageze mpaka wose kawarenga kugeza hariya za Mombasa hose bakagera. Ariko iyo urebye konsekansi y'ibyo bintu byose urifata ukareba ukuntu ibintu ushobora kubikora mu bundi buryo surtout iyo ufite igihe. Ikibazo rero nimba igihe kizakomeza uko kingana icyo gihe cyangwa se abantu bazakomeza kugira patience kugeza ryari ibyo nibyo tutazi ariko ubu nakubwira ko icyuma cyashushye muri Congo rwose kandi ni bwana François nawe uri kubibona urumva ko abana b'abasirikare bo muri Congo ntabwo bagikina kandi baje bafite determination batigeze bagirana mbere bafite motivation yo kugira ngo barangize kiriya kibazo parce que babaye humilié pendant très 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 longtemps ubu bakumva yuko nabo bashobora kugaragaza kandi bakereka abandi yuko nabo bafite ubushobozi bwo kurwana kandi bagatsinda rero FPR inkotanyi ntabwo ishobora nanone kurwana na Congo nkuko yari yarabikoze mbere erega hashize imyaka myinshi ibintu birahinduka rero kuba batari kubona ko ibintu biri guhinduka ibyo rero n'iki kibazo no muri Europe turi kubona ukuntu ibintu biri guhinduka yabari muri pouvoir urabona nko mu Bwongereza mu minisitiri umara iminsi gusa 45 ukabona recession ukuntu imeze ukareba conjoncture yaba ari ekonomiki cyangwa politiki ukuntu imeze rero iyo utari kwemera yuko ibintu bihinduka biba bikomeye kandi iyo ibintu biri guhinduka ugomba kwiadapta. Kwiadapta bivuze iki? Kwiadapta ntabwo ari kuvuga ngo ugakomeza gukora ibyo wakoraga ukeka ko ugifite ingufu izo wari ufite mbere ariko wiadapta ukemera ukavuti ubu nabaye faible reka ndebe ukuntu muri faiblesse yanjye nshobora gusurvivre kubera ko RDF yo ubungubu igiye kujya muri situation ya survie diplomatie ya Félix Tshisekedi nirangira bagapeza ntuza bagapeza iyo influence yose ishobora gutuma Paul Kagame atongera kohereza abasirikare muri Congo uko yabimeze ubwo nibabona yuko bikiri hahandi bwana François ibizakurikira uzabibona me ariko bwana Jacques bakukira aho hantu ibintu biteye ukwibaza twaho tubwiye abantu bakagira ngo wenda abari mu hase no gukabya hari igihugu cy'igishuti kibanye neza na Congo ubwo bari bamaze gutera bari hafi kujya gutera bunagana cyafashe initiative yo kujya bari codinga movement zose z'igisirikare cy'u Rwanda kugeza no ku masiginora yabo ari nayo byaje gutuma bari ba generali hafi bari bagiye gukoreshwa kugira ngo Goma ifatwe
ubundi bakaba rero bikubite mu gituza ngo ni ibitangaza, ariko mu by'ukuri ari abakongomani bari abakomanda bari bayoboye uturiya turere bari barashoboye gukoresha ruswa bakabageraho. Ariko uvuga uti bigaragara ko Kagame na RDF yiwe nta makuru bagifite mu bijyanye n'igisirikare cya Congo, kuko barimo gutegura ibintu kandi bakabigeraho. Kwa tumaze iminsi twumva n'umuvugizi wa M23 uriya Biringoma avuga ati abagabo barimo baritegura rwose, tuzirwanaho ntaho tuzajya. Ariko abantu batubwiye ukuntu imirwano yari imeze Jacques Baraka ngo ntabwo byari byoroshye, kandi bakaba bavuga ko ibikoresho bariya ba FARDC bari bategereje mu by'ukuri bitari byahagera, amaze kugeraho nka 30% gusa. Ariko ubona ko morale ari yose mu by'ukuri, kandi Kagame diplomatiquement baramwicariye cyane kubona hari izo records zose, amadrone buriya ngo kuva batangira gutera uri biriya birunga byose, iriya mipaka yose u Rwanda Kongo ihuriyeho n'u Rwanda na Kongo, hari amadrone ngo yabigenzura umunota ku munota, ku buryo bakwereka filimu ukagira ngo nimwe twabonaga muri za Rambo, muri za movie za Rambo cyangwa za Schwarzenegger, aho bakwereka rwose uburyo RDF yinjiraga n'ibikoresho n'ibiki byose, ari nabyo beretse uriya Macron, agakorwa n'ikimwaro cyinshi cyane no muri UN kandi byo berekanye. Ariyo mpamvu ubona ko Felix avuga ati nimba ntacyo mukoze twebwe tugiye kubyikorera, kandi koko abarusiya babyinjiyemo bati turabahereza intwaro mushaka, mu gihe Onio yavugaga ngo babafatire ambarigo, kandi mu gihe babizi ko urwanda rwo rwabateye. Bigaragara ko n'abari abantu bo muri UN nabo haba harimo abarobisti benshi cyane bakoranaga na Kagame, ariko ukabona ko Felix yashoboye diplomatiquement kwinjirira Kagame anyuze mu muryango w'inyuma, akaba rwose ubona ko yamusanze kuri tere ya diplomasi izarobingi za Kagame, ukabona ko ntacyo zirimo kumukoraho. Felix aka kanya rwose ubona ko afite insinzi ku buryo n'intambara y'amarwana ibintu byarangije kujya gusobanuka, arwanye n'u Rwanda kandi aho anyura hose agenda abivuga gutyo. Kuba yarageze mu Bwongereza akavugana n'umwami Charles, ubundi ntago abami bakunze kwivanga mu bibazo bya politiki, ako kuba iki kibazo cya Congo yarakivanzemo birakugaragariza uburyo hari umusaruro Felix na timu yiwe. Twagumye tubivuga tuti Felix yanze gukina Roger de l'adversaire, yanze gukina umukino w'umwanzi, Kagame yifuza kumukurura mu mukino w'intambara, batangire barwana agende atemagura abantu nk'uko batangiye kubivuga, atemagure bariya ubwoko bw'abatutsi buri muri Congo, babatemagure no bavuge ngo harimo haraba jenoside, abone uburyo we yakwinjira noneho afite ikimwinjiza. Ariko ukabona ko Felix yamurinze ibyo byose, aka kanya akaba atangiye gusarura umusaruro wa diplomasi, aho noneho arimo kuvuga ati uretse na diplomasi no ku rugamba turaza kwiturana hasi, kandi koko urabona ko naho bahagaze neza. Nahoze mbona abasirikare ku rugamba bavuga bati batuzaniye ibikoresho tutigeze tubona, MONUSCO yajyaga tubeshya ngo bantu bahungu ba Kagame ngo bafite ibitwaro bikomeye, ati ko tutarimo kubibona. Serge Baraka ahantu harakomeye cyane, harakomeye cyane, urebye mora iri hariya wanareba demarche za Felix, cyane cyane kubona ko Felix yabanye bamba mu mita Kagame ntacyo atakoze ashaka no kumwerimina, ubundi gahunda kwari kumwica, ubundi akazamo kabo. Ariko abona ko Felix yavuze ati iyo nzayirwana kandi mfite impamvu, kubera ko afite ukuri uwifuza kujya gusahurira bariya ba masihuga amabuye y'agaciro ku busa abanje guteza izo ntambara, ukabona ko ari ikibazo. Kandi nkuko njya nkunda kubivuga, buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba mareshali, yayitsindwa rimwe na rimwe ikaba yanamuhitana, ari no mpamvu ubona ko Felix yakomeje kugenda amusigira inzira cyangwa korodori cyangwa kuruwari yo kugira ngo asohokeremo mu buryo bwa diplomasi. Ariko Kagame nk'uko usanzwe ubizi ibyo bintu ntabikozwa, ukabona ko yategereje mpaka kugira ngo niyo ntambara izabe. Ariko tukaba twavuga tuti bashaka gufata Goma batangiye kubyina insinzi, kubera ko uriya generali Yves Firmin yari yabyinjiyemo arimo gukonvenka abandi bakomanda ngo bazafungure inzira Goma ifatwe nta ntambara. Ibi byose ukabona ko kuba byaragezweho nuko Felix noneho serivisi zose nyuma yiwe irimo gukora neza, kandi noneho Kigali bariya bakaba rero batarimo kubona amakuru
ibi mwabitubwiraho iki ko abajya bibeshya ngo diplomasi igenda buke buke ariko biragaragara ko ngo diplomasi ikora kurusha n'imbunda. Murakoze bwana François. Ikibazo cy'u Rwanda ntago ari kuvuga ko kitari kubona amakuru, ahubwo gifite n'amakuru menshi. Ikibazo ni uko ntabwo bari guprofita y'ayo amakuru. Kora ko bamenyereye rero gukora ibintu bibi, ko batamenyereye rero umutekano, ko batamenyereye rero kumvikana n'abandi. Rega bana François, FPR imaze imyaka myinshi cyane nta wundi muntu yumvira. Nta wundi muntu yumvira ikora ibyo ishaka uko ibishaka. Rero ikibazo bafite ni uko ntabwo bumva yuko ibintu bihinduka. Kandi nabo bagezeho ibintu biri guhinduka byahindutse. Donc bakaba bafite icyo kibazo. Kuba rero Perezida Félix Tshisekedi yagiye mu Bwongereza ni ukubera ko azi ukuntu Ubwongereza bufasha u Rwanda. Kandi urabona mu Bwongereza ukuntu ibintu biri guhinduka sur le plan politique même économique. Donc ubu focus yabo rero igiye kuba muri iyo cadre, kuko u Rwanda rwonyine ntabwo rushobora gusutena ekonomi y'Ubwongereza kurusha uko Congo ya sutena ekonomi y'Ubwongereza. Hakaba rero hari bimwe byari byatumaga shwa y'Ubwongereza cyangwa Abanyamerika, Abadage cyangwa Abafaransa bashobora kuvuga bategono ngo preference yabo n'u Rwanda par rapport ya Congo, ariko ukabona ko ubu ngubu shift iri kuba, kandi hari kuba ibindi bihugu biri kwiretana ubu ngubu kugira ngo bishobore gukomeza gusponsoriza u Rwanda nk'uko bahoze babikora. Iriya ntambara rero nayo ya Ukraine rero ikaba izanye ibindi nabyo byo gutuma l'Occident itekereza ukundi. Kuko bwana François, hari habayeho aho ibihugu bita le pays du tiers monde n'ibihugu bimwe asiatique byagombaga kwiintegra muri système ya Occident, ariko ubu ngubu shift iri kuba nuko l'Occident igomba kwihana none iyo exercice dans le sens opposé. L'Occident kugira ngo isurvive noneho igomba kwiintegra muri système iri kuba créé, le nouveau système iri kuba créé. Rero iyo ntuza iyo shift niyo iri kuzana impinduka nyinshi ziri kuba ubu ngubu kwisi. Ukabona nuko na raison y'iriya ntambara yo muri kara karere ishobora kurangira vuba, hakaboneka izindi za solution. Mukanye wavuze ibihugu bimwe nk'Uburusi, Ubwongereza, Abanyamerika. Donc hari izindi influences ziri kuza muri kara karere ziri gutuma izo mpinduka ziba possible. Uzi ko nk'igihugu nka Congo cyagize embargo y'intwaro kugeza na n'ubu, ariko urumva yuko malgré izo embargo zitari justifié Congo itangiye kubona uburyo ishobora kwidefana kandi ikabona ibikoresho byatuma Congo ishobora kwidefana. Ukaba rero ukaba ubonye aho rero difference iri gukorwa, aho ingabo z'u Rwanda zitangiye kugira ibibazo. Kandi ikindi nanone bwana François, nuko ingabo za Congo ubu zifite motivation. Burya mu gisirikare kugira motivation ni ikintu gikomeye, ni ikintu ngombwa kugira ngo ushobore kurwana intambara nk'iriya. Rero ugasanga mu gisirikare cy'u Rwanda harimo abantu batari motive yo kujya muri iriya ntambara, kandi bari kujyamo batazi impamvu bari kujyamo, batazi ibyo bari kurwanira.
au moment où, de l'autre côté, muri Congo, abandi bo bashyushye ko bo bashaka kurwana intambara ko bafite territoire zabo zo kudefendre. Urumva ko iyo shift rero i making a difference sur le terrain. Nkuko wabikomojeho niwo mpamvu uri kubona bamwe na bamwe batangiye guhunga abandi batangiye gushanja amaposition kandi ndumva bizakomeza gutyo kugeza igihe diplomasi itsinda kuko nkuko tubizi imbunda ntago zijya zirangiza intambara ni diplomasi itsinda hanyuma hakazaba amasezerano adefinisa ukuntu u Rwanda na Congo urugomba kubana ce soit sur le plan politique cyangwa économique numva l'objectif ya gouvernement ya président Félix Tshisekedi yariyo ngiyo ni ukugira ngo bumvishe u Rwanda yuko bashobora kubana mu bundi buryo atari toujours dans les agressions ko bashobora kumvikana atari toujours bya bya Mubarak by'ibiraka bijya guteza intambara mu kindi gihugu. Ndumva ruko nasubiza igisubizo cyawe bwana François. Donc Congo iri ubu ngubu kwitegura rwose kugira ngo ishobore guhangana na RDF. Murakoze bwana Jacques Balak. Ariko ibirimo birantera kwibaza ari umunyarwanda ujya avuga ngo kwikura naho waruri. Turabizi neza ko umuntu bita Felix agifata ubutegetsi n'umuntu rwose wagerageje gushaka ubushuti na Kagame kuko yarazi yamufiteho amakuru ahagije. Niba ari umuntu wasinye amasezerano menshi cyane ahesha mu bijyanye n'ubucuruzi akenshi ni Felix wahaye wamugeje no ku birombe bya za zahabu kugeza n'ubwo mu Rwanda bari bashinze uruganda rwa zahabu kugeza ubwo na Rwanda ya rwose yari yahawe ikirere cyose cya Congo. Ubona ko ryari isoko rinini cyane guhuza iriya migi yose ya Congo. Ubona ko Felix nta kintu atahaye u Rwanda. Abanyarwanda bagumye kwibaza ngo ni iki cyatumye Kagame yumva ko agomba guteza indi ntambara uruhereye ku byo yari yabonye noneho uyu munsi wa none yahise aburira icyarimwe ndetse n'ibyo yari yasinyiwe n'ababanjirije Kabila byose bikabona ko babihagaritse ariho ntereye mvuga ngo Kagame yaba yarivanye n'aho yari ari. Ubundi ikibazo cya Paul Kagame kiri kuri we n'abamutegeka. Paul Kagame ntabwo ashobora gushora intambara muri Congo batabimutegetse batamubwiye ibyo agomba gukora. Yego hari ibyo yihama ariko ibyinshi nawe baba bamutegetse bamubwiye ibyo agomba gukora surtout aba sponsor be na bari bamushyigikira muri za ntoro ko intambara irahenda kugira ngo ubone amafaranga yo kurwana intambara ifo kuba ufite za banke n'izindi za structures gusutena kugira ngo ushobore gukomeza intambara nkiri. Donc Kagame muri continuité ye no gukomeza kujya muri Congo ntabwo bimuturukaho wenyine gusa ariko ikibazo nuko we ntabwo ashobora guproposa cyangwa se ntabwo ashaka guproposa izindi solution zo kugira ngo abo basponsor be bashobore kumva yuko bashobora kugera sur le même résultat batanyuze mu ntambara ku mpamvu très simple nta kindi kintu Kagame azi gukora atari kurwana. Donc Kagame ntagashobora guproposa des solutions nkuko Félix Tshisekedi yamuproposé akigera ku butegetsi bw'ubwumvikane yuko bashobora gukora the business to business yuko bashobora kumvikana bakareba ukuntu ekonomi ya biriya bihugu ishobora guturna batanyuze mu ntambara ariko nkuko ubizi bwana François ntabwo Kagame ashobora kwicaraho ngaho n'ahindi ntambara ateje cyangwa se adafashe ibyo ashaka bitanyuze mu nzira y'amasasu. Donc Félix Tshisekedi icyo gihe yabaye un peu naïf yo gukeka yuko
umuntu ashaka kumvikana nawe atari umuntu unyura muri za voie de diplomatie, par contre ari umuntu unyura toujours mu nzira z'intambara. Urabizi ko u Rwanda rwabayeho mema ba Paul Kagame rwabayeho rufite amahoro n'ibindi bihugu babana neza, ariko kuva we yahagera ukabona ibyo bibazo byose, aya marebeliyo yose ari gukorwa muri iki gihe ari sponsorisé, financé, créé à Kigali. Je ne crois pas que Kigali est une source, une plateforme de création, de la rébellion de la Mouricara-Karé. Je ne crois pas que ça va pour le Kagame Kindiki, non? Kandi aricho ari the best muri yo domaine. Donc Kagame solution yo izaba soit au niveau diplomatique kugira ngo abasonsoro nabo bumve yuko bagomba guhagarika kumufasha, cyangwa se bizanyura mu nzira y'imbunda kugira ngo nawe umutsindire muri domaine ye. Kandi umenye ko iyo umuntu yatsinzwe muri domaine ye aba yatsinzwe nabi. Donc ubu Congo iri gukora uko ishoboye kugira ngo ilimite les dégâts, ishobore kunyura muri de voies diplomatiques, ishobore guproposa izindi za solution bitanyuze nécessairement muri confrontation des armées, ariko biri kugaragara yuko u Rwanda rudashaka kunyura muri iyo nzira, kandi ubwo rudashaka kunyura muri iyo nzira donc ibyo bashaka bazabibona. Nuko Bwana François nabisobanura. Urakoze cyane Jacques Baraka, ariko ntabwo twagiye tutavuze kuri ino nama ya FPR yabaye mu cyumweru, aho twabonye Kagame arimo gutuka ba generali ngo ba generali b'inda nini ngo bamunaniye ngo bibisambo. Ibi bintu bishatse kuvuga iki ku muntu ufite ingabo ziri ku rugamba kujeneraliza akavuga ngo afite aba generali ngo bibisambo ngo bamunaniye ngo kandi imitima yabo ntacyo yayihinduraho? Ibintu bishatse kuvuga iki mu gihugu ubona kiri hagati mu ntambara n'ikindi gihugu, ariko akaba arimo kuvuga ko afite ngo ba generali b'ibisambo rwose ngo bamunaniye? Bwana François, nuko nkuko nabisobanuye ntuza Paul Kagame ntabwo anyuze muri za école militaire cyangwa se ntuza numurebe qui a été formé ntabwo azi cycle ya les officiers, ntabwo abyumva. Ni nayo mpamvu muri Occident rero ubumva ngo président afite za mandat ebyiri gusa akavaho. Donc no mu gisirikare iyo utazi ku d'abord gutanga vision dans l'armée, gusobanurira tes propres militaires la raison y'intambara, ça c'est la première des choses, la raison y'intambara, pourquoi abasirikare bari kurwana iyo ntambara, nicyo kintu cya mbere. Rero we agatuka abo ofisiye kandi atazi ko nawe ubwe intambara ari guteza muri Congo ari intambara ya business. None se ni gute umwofisiye atagira inda nini kubera ko azi ko bagiye muri Congo gufatayo amabuye y'agaciro? Azi yuko umubosi we ari kumutuma kujya kurwana muri Congo kugira ngo bafate amabuye y'agaciro? None se uwo mwofisiye we ubwe umushyize muri iyihe pozisiyo? Ntabwo umushyize muri pozisiyo ya un militaire businessman. Donc ahubwo niwe uri kubagira abofisiye b'inda nini, nta wundi. Donc ari kwivuga de manière indirecte, ntabwo ushobora kurwana in guerre de business ugakeka yuko mu basirikare bawe hazavamo abasirikare batari aba businessman. Iriya ntambara iri
basé sur du business n'abasirikare rero surtout bo hejuru nabo bazajya muri iyo ntambara nabo kugera barwanire business zabo donc aribeshya aho ngaho nta nibyo nkora nkubwira bwa na François abari gutuka abasirikare tous les jours kandi kubatuka niwe uwo uri kubagira gutyo ntabwo ushobora kuriza abasirikare batazi nge ngo bye nkobo muri Congo bo bari kuvuga ati no tushakurangiza ikibazo cya aggression y'u Rwanda none se umusirikare wo muri wo mu Rwanda yakubwira ko ari kujya muri Congo pour faire quoi azajya kurwana muri muri Congo hanyuma abone munuza mu gatsiko abantu byose biri kuva muri Congo biri kujya mu gatsiko bari gukora amafaranga menshi nibo bari kugira none se urumva officier wabo ba general urumva bo baba bari gukurika si sonde businessman ariko bari gukoresha imbunda kugira bakoreza business zabo aho kugira ngo bakoreshe ikaramu nikaye na calculatrice na ordinateur ngo bakoreze affaire nk'abandi nk'ukore business ni businessman abandi babikora bo bari gukoresha imbunda donc c'est tout à fait normal il y a c'est une armée de mercenaires kandi mu mercenaire akorera amafaranga nta kindi bwana François il faut pas chercher midi à 14h c'est une armée de mercenaires et les mercenaires sont payés et c'est du business donc aba officiers bo yabara ba généraux yabara ba caporaux yabara ba lieutenants bici byose c'est des mercenaires et ils ont le droit yo gukora business nkuko mu boss wabo nawo abikora donc kwirirwa gutuka aba officiers wa considérant ngaho ari ngo bamaze kugira inda nini mbo we tutafashona niyo yarya 15 tonnes y'ibiryo nta ndashobora kuzana nta gashaka kurenga hariya ariko abandi bo ni alez ubu bari muri business u Rwanda intambara zose ziri muri business muri Mozambique bariyo bari kubishura akubwiye ko barari za mukurera ama compagnie pétrolière bakabishura total fini kabishura abafishi bakaba amafaranga yabo ntago bagiye kurwanira yo koza une armée nationale irwanira idefend igihugu ariko yubonye igeze muri RCA igeze muri Mozambique ngo ije kujya muri Benege kujya he ce n'est plus une armée ce sont des mercenaires et un mercenaire akorera amafaranga point bas or tous les officiers rwandais ce sont des mercenaires donc ntabwo ntayindi argument ashobora gutanga iri valable cyangwa se ushobora kumvikana ahubwo nawe natangire gutekereza neza ibyo ajya avuga no gukomeza gutuka aba officiers n'abandi bose ariko bariya nibo batumye ahagarara hari wenda akeka yuko ari abazungu hari u Faransa buki bwose butumye ari guhagarara hariya ari kuri structure yose iri tututuru munsi yaguye nta kindi kintu azongera kugira donc njyewe bwana François franchement ntibakomeza aho ngaho ahubwo nabo ba officiers nabo ba profite kuko nta kindi kintu bakora bakomeze bakoreza business zabo nabo bakire nkuko boss wabo nayo yakize n'umugore we n'agatsiko ke abundi ntambara yo muri Congo ntagari bagiye kudefendre les intérêts de la nation rwandaise bagiye kudefendre les intérêts agatsiko nuko nabisobanura bwana François murakoze cyane bwana Baraka ariko ntago narangiza tutavuze ku busabe ku nshuro ya gatatu abasenateri bishyize hamwe bongera kwandikira Blinken bamubaza impamvu yaba atarimo gufatira ibihano bariya bagabo muri M23 n'ababafasha kandi bavuze bafasha turumva ko ari bamwe mu bategetsi ba Kigali ibi byo mwabitubwiraho iki kubona bakomeje gushyiraho igitutu Blinken ngo afatire ibihano aba bose bafite uruhare mu ntambara mu burasirazuba bwa Congo murakoze bwana François kugira ngo Blinken bafate ibihano ifuko binyura mu nzira nyinshi cyane kandi ifu kumenya yuko u Rwanda na Amerika bafitanye relation diplomatique nziza kandi ntabwo Amerika ishobora gufata decision buriya hari ibintu biba byarakozwe kugira ngo biveho a long terme oui hari abasenateri bashobora kwandikira ntuza Blinken ko agomba kubwira Kagame yuko agomba kureka nuza ariko Blinken nawe yarabihasanze kandi azahava abiyasige biriya bintu bimaze imyaka 60 ni ukuvuga ko hari abantu b'ibihangange babiri inyuma akaba aribo babisutena ariko nkuko nabivuze bwana François biri guhinduka ntabwo ushobora kuguma igihangange igihe cyose cyangwa se gusutena la même cause tout le temps
ntabwo bishoboka. Reba, ntabwo hari urugero nka biriya biri kuba muri Ukraine, ntabwo twigeze tubimajina yuko Uburusi bushobora kwamvayisanuza Ukraine, ariko buri kwamvayisa Ukraine n'ubu bari kuvuga ngo hari force iri kubarepusa. Ariko ibihugu byose, ugafata Ubudage, ugafata Ubufaransa, ugafata Polonye, ugafata Rumaniya, ugafata Etats-Unis, ugafata Angleterre, ugafata Finlande, Suede, ibyo bihugu byose bishyigikiye Ukraine, ariko Abarusi ntabwo bari bava muri Ukraine, baracyarimo. Donc urumva yuko ibintu ushobora kubitekereza uko ushaka, ariko la réalité sur le terrain ikaba ari yindi. La réalité est que ntabwo Congo izakomeza kuba faible nkuko yari faible, kandi izakomeza yiorganize uko iziyorganiza, kandi nibabona yuko habaye iyo shift, nabo ngabo bo muri Sena cyangwa se bo muri zindi za services zifasha u Rwanda, nabo bazagira babireke, bazagira bavuga ati ngo nombo le rapport de force yarahindutse, dore bilangi yingiyi, dore ukuntu bimeze, ntabwo dushobora gukomeza muri ubwo buryo turagiye. Erega no muri Iraq urabibonye, Abanyamerika bavuyeyo muri Afghanistan imyaka 20 irenga, ntabyo bavuyemo. Donc ntabwo umuntu ashobora kuguma igihe kirekire cyose tutavi ahantu hamwe. Ni impinduka rero iri kuba muri kara karere, iri kujya muri ubwo buryo. Hari impinduka zizaza, bizatora wenda umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri, ariko ndi kukubwira ko ubutegetsi bwo bwa Paul Kagame ruri mu marembera. Murakoze cyane Jack Back, ndabona umwanya twari twihaye rwose turimo tugera ku musozo, nkabona wagira nti fata umwanya ugire ubutumwa bwihariye usigira bariya bagabo ba RDF ndetse tugomba no kwirengagiza n'igihugu cya Congo, kuko turabizi ko baba badukurikiranye, abakurikira aya maradiyo yacu nabo ndumva hari ubutumwa bwihariye dushobora kubasigira, kubera ko tuvuga ko igiteje amakuba muri Congo automatiquement no mu gihugu cyacu twanabiteje natwe tugiraho ingaruka, akaba ariyo mpamvu ubona tuba turi aya majoro tugira ngo dusobanurire Abanyarwanda bamenye ibiba bitambuka, kugira ngo ejo n'ejo bundi batazatungurwa, kubera ko izi ntambara za hato na hato ziba zifite ibinyoma zishingiyeho, ariko mu by'ukuri nk'uko tubizi twisobanura, turabizi ko ari abashaka gukoresha Kagame n'ingabo ze kugira ngo bajye kwibira umutungo kamere wa Kongo, kandi twakagombye kubona mu by'ukuri tutagombye guteza ziriya ntambara, kuko nemera ko Kongo dushobora kuyikoramo business igihe twaba tubanye neza dufitanye amahoro, ni nta kidasanzwe uko bagurisha amabuye ibindi bihugu ni nk'uko bayagurisha n'u Rwanda, ariko iyo uteje ziriya ntambara za hato na hato zishe abantu bajya kuri miliyoni esheshatu ni ikibazo gikomeye, kandi ubona ko n'abakongomani bahagurukiye icyarimwe, kandi tutitonze hashobora kuzavamo intambara mbi cyane yagira ingaruka zikomeye ku Rwanda. Bwana François, nabivuze, Congo ntabwo ikiri Congo ya yindi yaba James Kabarebe, kandi na FPR ntabwo ikiri ya FPR ya kera. Urumva ko impande zombi ibintu byarahindutse, habaye evolution. Arme ya Congo iri kwiprofessionaliza, iri kugira ubushobozi ishobora kugira kugira ngo ishobore kurangiza iriya ntambara. Kandi tukaba tuzi ko arme ya Paul Kagame ari arme y'abamercenaire, ko abamercenaire bose barwanira inyungu zabo bwite. Kuba Paul Kagame ari gutuka abaofisiye be, abajenero be, n'abajenero b'inda nini, ariko niwe wabagize kuriya, kandi urugero ruturuka kuri we. Muri Kongo ariyo kugira ngo akore business, nta musirikare n'umwe uzajya muri Kongo na none atagiye gukoraho business. Donc igisirikare cy'u Rwanda kiri muri filozofi ya follow me, barakurikiza umutegetsi w'ingabo zabo ariwe Paul Kagame. Nta musirikare w'umunyarwanda utazi ko iyo yagiye muri Kongo bari kurwanira intere z'agatsiko, kandi nta musirikare n'umwe uri mu Rwanda nawe udashobora kugira ubwo burenganzira bwo kugira ngo nawe ashobore kugira icyo yavanamo muri iyo ntambara. Muri makeya, abari kumwe na Paul Kagame bashobora kumubwira agatekereza, akareba ubundi buryo avenir y'u Rwanda cyangwa se direction ishobora gufata. Icyo na ku advising kuri
Paul Kagame na guverinoma ye nuko bakora uko bashoboye kugira ngo bumvikane na guverinoma ya Congo barebe ukuntu bashobora kugarura amahoro muri kara karere bitageze kuri imiliyasiyo y'u Rwanda n'agatsiko ka Paul Kagame. Nuko mbibona Bwana François, kandi ndabasaba abanyarwanda bose n'abakongomane surtout muri communauté y'abanyarwanda yuko bakomeza kwihangana ariko nkuko François tubivuga imvura iragwa ariko igira igashira dukomeze twihangane ariko turi hafi. Murakoze Bwana François. Murakoze cyane Bwana Jacques Barack, nibyo agaciro rwose kuba twabagize muri studio za radio umwe kugira mugire icyo musangiza abanyarwanda. Naye nkaba navuga ngo abanyarwanda, abanyarwandakazi, iki ni igihe cyo gutekereza tukamenya ko nkuko Barack yavuze ati bari abasirikare bacu na abasirikare bari muri sisiteme ya forumi, bivuga ko batajya bagira kwitekerereza ngo babe bagira decision bafata cyangwa inama bagira ubayoboye, ukabona ko ari byo bishobora kuzoreka igihugu cyacu izi ntambara za hato na hato. Niko nkaba navuga ngo abanyarwandakazi turi mu bihe bibi, bihe bikomeye kandi tutishyizemo, ariko tukaba tugomba gutekereza tukamenya ko kwamagana ikibi bigaruka muri responsabilite zacu, kubera ko ntawe uzitwaza ngo sinabimenye cyangwa se nari mfite ubwoba, kuko tubizi ko abo bose mu by'ukuri barushywa n'ubusa nk'uko bajya bayivuga ngo iminsi iba myinshi ariko igahimwa n'umwe. Uriya turimo turabibona birimo bitambuka, twabisobanurira abanyarwanda, ariko tukababwira ngo bongere batekereze bibuke ko Kagame na FPR bazagenda kandi u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho, abaturanyi bazahoraho, iyi generasiyo irimo gukora ibi ngibi bizagenda, hazavuka indi generasiyo kandi bizaba ngombwa ko abanyarwanda abana n'abakongomani, abanyarwanda abana n'abarundi, abana abanyarwanda abana n'abatanzaniya, abanyarwanda abana n'abagande, hatari mu rwikekwe igihe cyose iriya sisiteme y'imitsi ntambara izaba itakiri ku butegetsi. Nkuko bisanzwe rero iki kiganiro kwa mwari mwanya giteguye kandi mukigejweho nanjye François na ekipe tekinike, naho ubutaha ibiganiro bya radio umwe na Kadashira. Murakoze.